Mugiye kubasuhuza mu izina rya Yesu, Imana ibahe umugisha. Amazina yanjye nk'uko muyazi rero nitwa Yvonne Yakaremye, mbanje kubasuhuza kandi mbaha ikaze kuri Yvonne TV. Muri aka kanya rero mbere yuko dutangira mureke tubanze dusenge. Turagushima, turaguhimbaje Yesu mwiza, tugushimiye kuri Imana idukunda kandi twitaho. Niyo mpamvu tukugize nyambere mu bikorwa byacu byose, ngwino ube nyambere kandi bari wo byiyoborera. Ukomeze Nyagasani kudufasha kandi ijambo ngiye kuvuga ntaba ari njye ahubwo wihesha icyubahiro, ndetse rimfashanye n'abazaryumva mu izina rya Yesu. Amen. Muri aka kanya rero tugiye kugana amagambo meza cyane, gusa ni amagambo ndi kurarikira umuntu wese kugira ngo nayumva ahuguke kuko ni amagambo meza ari budufashirize hamwe. Mbere ko dutangira rero mureke turebe muri Matayo igice cya 24, duhere ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 4. Tujye muri Matayo igice cya 24, duhere ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 4. Hari amagambo meza cyane avuga uburyo Yesu abigishwa ba Yesu baratiye Yesu urusengero rw'i Yerusalemu. Ngo Yesu asohoka mu rusengero, akigenda abigishwa be baramusanga, bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero. Arababwira ati, nimurebe ibi byose, ndababwira ukuri yuko aha hatazasigara ibuye rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Yicaye ku musozi wa Elayo, abigishwa baza aho ari biherereye, baramubaza bati, tubwire, ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cyo kuza cy'imperuka y'isi ni ikihe? Yesu arabasubiza ati, mwirinde hatagira umuntu ugira ute ubayobya. Hano turi kubona uburyo abigishwa ba Yesu ngo bagisohoka mu rusengero, abigishwa ba Yesu bahise bamuburatira ubwiza bw'urusengero rwabo. Baramubwira ati, ariko aho witegereje urusengero rwacu burya ari rwiza? Ariko Yesu arangije arababwira ati, ndababwiza ukuri yuko uru rusengero mureba, ubu bwiza murata, ngo ndababwiza ukuri ko nta buye rizagira gute rizasigara rigeretse ku rindi. Muri ubwo buryo rero bene data, ngira ngo twigane amagambo akomeye cyane. Ndibaza nti, ibaze nawe umuntu uramuratirwa mwe ati, uramurati mubwiriye uburyo ibintu ari byiza bitunganye, yarangiza avuga ati, ibyo bintu uri kwiratana mu by'ukuri ntago bizahoraho, bizashira, bizasira bibe umuyonga. Urumva abakugize gute? Aba nkaho agutaye mu nama niko navuga, cyangwa aba nkaho agutunguye. Mbega n'abigishwa nabo ngo byarabatunguye, ngo barangije ngo baragenda ngo bihererana na Yesu. Aramubwira ati, tubwire, ibyo bizaba ryari, no kuza kwawe kuzaba ryari? Mureke tugende tujye mu gitabo cy'intambara ikomeye. Iki gitabo cy'intambara ikomeye ni igitabo cyiza cyane ushobora kubona ku nkoranyambuga, ku mbuga nkoranyambuga. Ushobora gushyira muri Google ukandikamo igitabo intambara ikomeye, igitabo ukakibona muri PDF ukaba wacyempurima, cyangwa se ukaba wanakigura, birahari, cyangwa ukaba wanatira n'umuntu akakigutiza ukaba wacyempurima. Ni igitabo cyiza cyane, cyiza kiri kutubwira ibihe turimo ubu ngubu. Muntu wagisomye, ndibaza ko ibi turi kunyuramo, ibi byose muri kubona bya corona n'ibiki byose bitari kugutungura. Niyo mpamvu rero icyiza nararekera umuntu nuko yasoma iki gitabo cy'intambara ikomeye. Ni cyiza cyane pe, kandi cyamufasha. Ukirebe arinye kiroroshye, utape intambara ikomeye, usome urebe, urabona ibi harimo amagambo meza menshi cyane atubwira iby'ibihe turimo, ndetse n'uburyo tugomba kwitegura kugira ngo tuzabashe kubona umwami wacu Yesu Kristo ugiye kuza vuba bidatinze. Ni muri ubwo buryo rero mureke dusome iki gitabo cy'intambara ikomeye. Turebe kuri paje ya 17. Haravuga ngo, mu kwishongora kwabo abatuye i Siyoni basaga n'abavuga bati, tumeze neza nk'umwamikazi, kandi ntituzagira ikitubabaza. Kubera rero kubera igikundiro bari bafite, bibaraga nk'abari mu bwishingizi bw'ijuru, nk'uko byari bimeze mu bihe bya kera. Ngo umusozi wa Siyoni uri ikasikasi, uburebure bwawo nibwo byishimo by'isi yose, niwo ururembo rw'umwami ukomeye. Inyubako nziza cyane zari zigize ingoro y'Imana zagaragariraga bose. Ngo imirasire y'izuba rirenga yamurikiraga ku rwererane rw'inkuta z'uwo murwa, zari zigizwe n'amabuye y'ubwoko bwa marubure, maze akabengerana ku rugi n'umunara bya zahabu.
ubwo ubwiza butagira inenge nibwo bwari ishema ry'ishyanga ry'abayuda. Ninde mu Isirayeli wari kubyitegereza ngo abure gusabwa n'ibyishimo kandi ngo yo kubitangarira? Ariko Yesu yitegereza ku bindi bintu birenze ibyo, ageze hafi abona umurwa arawuririra. Hano tubibona muri Luka igice cya 11:41 nanone. Mu by'ukuri ngo urusengero ngo rwari rwiza, uwo murwa wa Yerusalemu ngo wari mwiza pe, ngo inkuta zari zubakishijwe amabuye meza, ku buryo ngo y'imirasire y'izuba yakubitagaho, noneho ngo bigakubitaho n'umunara wa zahabu, ngo byabaga ari ibintu bishashagirana byiza cyane, ku buryo ngo abantu bose barawutangariraga, ibihugu byose byarabitangariraga. Ngo mbega ngo abayuda bavuga ati ninde ushobora kuduhangara? Murabizi ko n'abayuda noneho bari bazi ngo nibo bazi Imana nyamana. Urumva bumvaga bari kuba urusengero ari rwiza, kuba umurwa ari mwiza, bumvaga bari mu rwishingizi bw'Imana, bumvaga nta gishobora kubakoraho. Ngo maze rero ngo Yesu ngo arangije ngo baramuratira mu gaciro, urusengero rwacu ni rwiza cyane rumeze neza. Ngo Yesu ngo arangije agira gute? Araturikararira. Reka babwire, araturikararira. Mureke tugende kunuza kuri paje ya 18 twumve icyarijije Yesu. Niki cyatumye Yesu aturikakarira kandi mu by'ukuri yarabonye urusengero rwiza? Niki cyatumye Yesu arira kandi bari kumwereka ibyiza? Niki cyatumye Yesu arira? Mu by'ukuri niki cyatumye Yesu? Ni nkuko wajya Kigali umuntu akakubwira ati babawe ati ibi byambayeho ubwo naheruka i Kigali, umuntu yarambwiye ati ivo witegereje Kigali yacu se uburyo irimbishije, uburyo ari nziza, uburyo iri mu isuku, uburyo umuntu akora nta kibazo, umuntu akaba ataye isaha izi n'izi, mbega andatira Kigali bye. Uri kubyumva? Noneho ibaze umuntu waratiraga Yerusalemu nawe uri kumva yaririmbishijwe ifite izahabu n'iki, ntawe ihuriye na Kigali. Iyo Yerusalemu ntawe ihuriye na Kigali. Urumva ko Yerusalemu yaririmbishijwe n'izahabu n'ibiki byose. Ariko imagine noneho maze ngo Yesu bagize ngo araturikararira. Ndagira ngo dutekereze wowe nteze amatwi, ni iki cyarijije Yesu koko? Ni iki cyarijije Yesu? Mureke tugende kuri paje 18 haravuga ngo yarizwaga n'akaga kari gategereje abantu ibihumbi n'ibihumbi bari batuye Yerusalemu. Akaga kari gaterwa n'ubuhumyi no kutihana kwabo, yari yaraje guhira no gucungura. Reka mbabwire, ntacyo nabura navuga. Ngo Yesu ngo araturikararira, ngo ikintu cyamubabaje ngo ni akaga kari kagiye gutera Yerusalemu. Reka mbabwire, turi mu bihe bya nyuma, ibihe bigoye, ibihe ntabona uko nabisobanura, ariko ikintu kibabaje cyane ni uko abantu barahumye. Abantu ntabwo bari kubona, kandi abantu bahumye cyane ni abantu bari mu nzu y'Imana, ni abantu bamenye Yesu nk'uko abayuda nabo bari bameze nk'impumyi. Mu by'ukuri ngo uko ibyo Yesu yabonaga ntabwo aribyo babonaga. Bari bameze nk'intumwa, bari kwirata agakiza, bari kwirata ko aribo bantu b'Imana, bari kwirata ko aribo bazi Imana, bari kwirata imyubakire y'urusengero. Ni nk'uko n'abantu b'Imana bari kwirata muri iyi minsi, bazi ngo bazi amategeko y'Imana, ngo bazi ko bazi Yesu, nibo bazi kuririmba, nibo bazi gusirimba, nibo bazi ariko mbabwire, ariko ngo Yesu ibyo byose ngo biramubabaza. Ukuntu icyamubabaje ngo ni uburyo ngo batari kari kabategereje, ngo bari bafite ubuhumyi. ngo yababajwe n'akaga kari kabategereje, ngo kari kagiye gutera Yerusalemu, ngo n'ubuhumyi, ngo no kutihana. Reka mbabwire, Yesu ngo yababajwe no kutihana kw'abayuda. none ubu ngubu Yesu ababajwe n'ukuntu abantu ubu ngubu ntabwo bari kwihana. Abantu n'impumyi ntibari kureba ibintu biri kuba ubu ngubu. Reka mbabwire, i Yerusalemu yari nziza, abantu bakumva ko bafite agakiza. Mureke tugende kuri paje ya 24 tuhareba amagambo akomeye cyane ngo kubaha Imana, ngo kuba Imana yarihanganira abi Yerusalemu ntacyo byabamariye. Reka mbabwire, uko kutihayamara kwabo, uko kwanga umukiza, bakica abigishwa ba Yesu, bakica Yesu na umwana w'Imana araje kubacungura, bakakwakira ku gakiza. Uri kubyumva? Imana ikabihanganira, ngo ibyo nta kintu byabamariye. Hano dukomeze kuri paje 24 haravuga ngo kuba Imana yarabihanganiye abi Yerusalemu ntacyo byabamariye, ahubwo byashimangiye abayuda mu gutsimbarara kutihana kwabo, mu kwanga abigishwa ba Yesu no kubagirira nabi, banze kwakira imbabazi ziheruka bari barahawe. Icyakurikiyeho rero ni uko Imana yabakuyeho uburinzi bwayo kandi bakuraho n'imbaraga yayo. Reka mbabwire bantu munteze amatwi, ndagira ngo wunteze amatwi ukize amagara yawe.
kuko ibihe biri imbere ni ibihe bigoye, ni ibihe bikomeye. Sinzi uburyo nabikubwiramo, ariko ndagira ngo ukize amagara yawe, ndagira ngo ukize amagara yawe, kuko ngo Yesu wabonye uburyo ngo banze kwihana, wabonye uburyo batsimbaraye ku byabo, wabonye uburyo batsimbaraye ku narigi, ngo arangije ngo uburinzi bw'Imana butangira kubavaho, umwuka w'Imana bavaho. Reka mbabwize ukuri, bantu b'Imana, turi mu bihe bya nyuma, mu bihe bigoye. Muri kubona, reka mbabwire, Imana yatanze kano gahenge, yatanze korona kugira ngo itwigishe ko iduhumura amaso. Ariko ikintu kibabaje nuko abantu nanone bagihumye, hari abantu benshi bagihumye. Abantu bari kubwira ko ubuzima buzongera bugasubira nk'uko byahoze, abantu bari gupanga imishinga, abandi bari kuvuga gutya na gutya. Ariko ikintu kibabaje nuko umushinga wo kubana n'Imana, umushinga wo kwihana no kwatura ibyaha, umushinga wo kureka ibyaha, uwo mushinga uri kwigizwa ku ruhande. Uwo mushinga uri kwigizwa ku ruhande, uwo mushinga ntabwo witaweho. Abantu bari gutegera kuri radiyo, mbese baravuga gute, mbese ubona ntaho bigenze bite, mbega abantu bategereje amagambo meza bari bubwirwe n'umukuru w'igihugu cyangwa umukuru ushinzwe muri minisiteri by'ubuzima. Ahari bagiye kuvuga ati korona yavuyeho, ahari bagiye kuvuga ati urukingo rwabonetse, ahari bagiye kuvuga ati umuti wabonetse. Ariko nje kubabwira ngo amazi ntakiri yayandi, ibihe ntibikiri bya bindi. Ubu hagiye kubaho ibihe umwana azarira nyina ntiyumve. Reka mbabwire, ntabwo mushobora kubyumva, ntabwo mushobora kubyumva, ariko urabyumva cyangwa ubyihorere. Ndagira ngo witegure, wabyemera cyangwa ukabireka, ariko ubyitegure. Ibizaba ntibizagutungure, ibigiye kuba ntibigutungure. Reka mbabwire, n'utari umuntu wo mu nzu y'Imana ari kubibona ko ibihe biri imbere biragoye. Cyane cyane ikintu kimbabaje ni abantu b'abapasiteri bari kugenda bizeza abantu ibitangaza. Reka mbabwire, muntu w'Imana uri kumva umupasiteri akakubwira ngo ejo bizagendeka neza, ejo bizagendeka neza, umubwire ko ari kuguhemukira, ari kuguhemukira cyane. Icyo ushaka kukubwira ni ukugira ngo wo gutsimbarara ku byaha, aho ubyatura ubyihane. Nicyo nshaka kukubwira ngo uhumuke, bwira Imana igusiga umuti ku maso. Mu byahisho niho havuga ngo Lawodokiya we, Lawodokiya, ngo yaba uzi ko uri impumyi, ngo utareba, ngo uri n'umutindi wo kubabarwa. Ngo ariko ngo Yesu aravuga ati, ngo ariko ndashaka kugira inama ngo ngureho umuti, ngo usige ku maso yawe kugira ngo ugire gute, ngo ubashe kubona. Ndagira ngo nkurarikire, ngo usange Yesu agusiga amaso, umuti ku maso, ubashe kubona ibihe turimo. Ibihe turimo ntabwo ari bya bindi, mwene data, ntabwo ari bya bindi. Ibihe turimo ni ibihe tugiye kwinjira mu bihe bisharira, ibihe by'umubabaro utarigeze kubaho. Umuntu utazaba uri mu Mana azaba afite akaga gakomeye cyane. Reka mbabwire, tugiye kugera mu bihe indwara zigiye kwiyongera, indwara zo mu mutwe cyane cyane nizo ugiye kuvuga. Niyo mpamvu uje kukubwira ibi bintu kugira ngo witegure, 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 witegure. Reka twikomereze, dukomeze twiganirire, dukomeze dusome ngo kubaha Imana, ngo kuba Imana yarihanganiye abi Yerusalemu ntacyo byabamariye, ahubwo byashimangiye abayuda gutsimbarara kutihana kwabo mu kwanga abigishwa ba Yesu no kubagirira nabi. Banze kwakira imbabazi ziheruka bari barahawe. Icyakurikiyeho rero nuko Imana yabakuyeho uburinzi bwayo kandi bakuraho imbaraga yayo yabakingiraga Satani n'abamarayika be, maze igihugu gisigara kiri mu maboko y'umuyobozi bihitiyemo. Abaturage bacyo bari barahinyuye ubuntu bwa Kristo bwajyaga kubahisha gutsinda ingeso mbi zabo, none nizo zari zisigaye zibategeka. Satani yabyukije ibyifuzo by'ubugome n'ubuhenebere bukabije mu mitima yabo. Abantu ntibari bagitekereza, bari bararenze igaruriro, basigaye bayoborwa n'ibibajemo n'ibisazi. Kambabwire, ubu ngubu uzahura n'umuntu wenda ufite ikibazo ukamugirira impuhwe, ukumva ufite impuhwe ze, ukumva birakubabaje. Reka nkubwire, nuko umwuka w'Imana kiri ku isi, nuko umwuka w'Imana kigendagenda ku isi, nuko umwuka w'Imana gikomanga ku mutima. Ariko umunsi umwuka w'Imana azava ku bantu, kandi ntabwo ari kure, nta nubwo ari kera, n'ubu ngubu bigiye kuba. Umwuka w'Imana nakurwa ku bantu,
ngo abantu ngo bazakora ibintu ngo bibajemo ngo satani ngo azabyutse ubugome. Reka mbabwire ubugome ngo buzaba ari ubugome. Uri kubyumva? Ngo ubugome buzaba ari ubugome nyabugome, ku buryo ureba umuntu ukamutinya, ku buryo umureba umuntu ukavuga ati ariko se uyu muntu ni wa muntu nzi. Reka nkubwire ngo bazi bakora ibintu ngo bimeze nk'ubusazi. Mureke dukomeze. ngo babaye abasitani mu bugome bwabo, mu miryango no mu gihugu cyose, mu bantu no mu nzego zo hejuru n'abo mu zo hasi, hariho kutizerana, kugirana ishyari, kwangana, amakimbirane, ubwigomeke ndetse n'ubwicanyi. Reka nkubwire ibi ni ibyabaye kuri Yerusalemu. ngo abayuda ngo banze Yesu, bica abigishwa ba Yesu, ngo barangije umwuka w'Imana ngo agenda bavaho, ngo bavaho, ngo barangije ngo baragenda, ngo basigara bayoborwa n'umuyobozi bihitiyemo. Mbese wowe wihitiyemo uwuhe muyobozi? Mbese umuyobozi uri kukuyobora muri iyi minsi ni uwuhe? Mbese aho ntiwananiye umwuka w'Imana ugukomanga buri munsi ukubwira ati nyaboneka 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 reka ibi ngibi, ukubwira ati nyaboneka nyaboneka reka ibi byaha, reka gukora ibi ngibi, ariko ugakomeza ukinangira? Uwo muyobozi wihitiyemo araje azakwereka uko azakugenza. ngo maze ngo abayuda ngo bari baranze Yesu, ngo bakomeza maze ngo bayoborwa n'umuyobozi bihitiyemo, ngo maze ngo ubugome buragwira. Reka mbabwire ngo bakoraga nk'ibintu bameze nk'abasazi. Reka mbabwire ngo bakoraga nk'ibintu bameze nk'abasazi. ngo reka nkubwire ubu ngubu reka nkubwire umwuka w'Imana nava hano ku isi, n'abayobozi mubona ngo bazaza bakora ibintu uvuga uti noneho ibi byo ni ibiki? Impamvu ubona umuyobozi akayobora neza, ukabona amahoro, ukabona uratuje, ukabona uraryamye, ukabona uradamaraye, ukabona bizinesi yawe iragenda, ni uko umwuka w'Imana akiri ku isi. Umunsi umwuka w'Imana azakurwa ku isi, ari abayobozi, ari abayoborwa, ari abo hasi, bose bazahinduka maze basigare bayoborwa n'ubugome, bakora ibintu bimeze nk'ibisazi. Hano nibyo byagendekeye abayuda, ngo mu bantu mu nzego zo hejuru no mu hasi, ngo bariho hariho kutizerana, kugirana ishyari, kwangana, amakimbirane, ubwigomeke ndetse n'ubwicanyi. Nta hantu na hamwe hari umutekano. Umutekano ubona ni uko umwuka w'Imana akiri ku isi, ariko nagira nkubwire ko umwuka w'Imana agiye kuva ku isi. umutekano ngo abari inshuti ndetse n'abari bafitanye isano baragambaniranaga. Ababyeyi bahohoteraga abana babo, ngo abana bahohoteraga ababyeyi babo. Abategetsi b'iryo shyanga ntibari bashoboye kwiyobora ubwabo. Ibyifuzo byabo batashoboraga gutegeka byari byarabagize abategetsi b'abanyagitugu. Abayuda bari baremereye abahamya Abayuda bari baremeye ubuhamya bw'ibinyoma kugira ngo bicishe umwana w'Imana utagira inenge. Umva nkubwire ngo abayobozi ngo nabo kubera umwuka w'Imana bavuye ngo bari basigaye bayoborosha igitugu, bavuga ati kora iki, nutagikora kubita. Reka nkubwire ibihe tugiye kugeramo, umwuka w'Imana nava ku bantu, isi izahinduka akavuyo. Reka nkubwire nagira nkurarike mwene data uri kumva rino jambo kano kanya, mbabarira cyane. Usanga Yesu agusiga amaso, umuti ku maso kugira ngo ubashe kubona ibihe turimo. Nagira ngo ubashe kuguhumura, ubashe kureba ibihe turimo kugira ngo ubashe kwibikira ubutunzi buzabasha kugufasha mu bihe tugiye kwinjiramo. Ubu ndakubwiza ukuri ngo byari ibihe bikomeye ku gihe cy'abayuda. Ngo byari ibihe bikomeye kandi bisharira, ngo ababyeyi bicaga abana babo, ngo abana nabo bakica ababyeyi babo. Byari ibihe bibi cyane. Ngo igihugu cyose ngo nta mutekano wari uriho, ngo nta hantu hari umutekano namba. Mureke dukomeze, reka mbabwire, mureke dukomeze. Impamvu abayuda batesheje agaciro ijambo ry'Imana, insengero murebe noneho ijambo ry'Imana bayitesheje agaciro, bagambanira Yesu, bashaka abahanuzi b'ibinyoma. Reka nkubwire barangije bica Yesu. Niko rimwe ibihe iminsi y'imperuka turimo biri kugenda. Amategeko y'Imana ari gusiribangwa. Reka mbabwize ukuri, nawe urabibona ibi ndi kuvuga, nawe uri kugenda ubibona. Hari icyo nawe ubona nubwo udashaka kumva, nubwo uri kwinangira kwihana, nubwo uri kwinangira umutima, ariko nawe hari icyo ubona.
amategeko y'Imana ari gusiribangwa. Reka nkubwire, icyaha gisigaye cyaramenyerewe. Dufata icyaha cy'ubusambanyi, ubusambanyi ntibwaramenyerewe, ntabwo bukiri icyaha. Imana, ibigirwamana bisigaye bisengwa. Ubu tugiye kwinjira mu gihe gikomeye, igihe cy'umwijima. Namwe murabizi kuri no 31 z'ukwa 10, 31 z'ukwa 10 baravuga ngo ni Halloween. Halloween ni iki? Babizera indi myuka. Reka mbabwire, ibyo ni itegeko rya kangahe? Bizera ibindi bigirwamana. Reka nkubwire, amategeko y'Imana amaze gusiribangwa. Reka nkubwire, nawe urabibona ukuri insengero zafunzwe, ijambo ry'Imana ryateshejwe agaciro. Ubu ngubu kujya gusenga ugomba gusenga amasaha makeya. Reka nkubwire, ibi ngibi nawe ndabivuga, nawe urabyumva. Ndagira ngo nkubwire ngo ibiha abayuda bari barimo natwe tubirimo. Ndagira ngo ibiha abayuda bari barimo tubirimo. Umwuka w'Imana agiye kutuvaho, umwuka w'Imana agiye kuva ku bantu. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo wishyire mu bwishingizi bwa Kristo. Ndagira ngo nkubwire ngo ugura umuti, ushake Yesu aguha umuti wo gusiga ku maso kugira ngo umenye ibihe tugezemo. Kuko ni ibihe birura, ni ibihe bigoye. Hari abantu bicara ku mateleviziyo ukajya kumva akavuga ati bavuze ngo uyu munsi ingamba zafashwe n'izihe, mbese n'ibikurikiyeho n'ibi. Abantu nicyo kibashishikaje, aho kugira ngo bashishikare bajya mu ijambo ry'Imana, aho kugira ngo bashishikare bahura na Yesu, aho kugira ngo bashishikare bagira ibihe byiza na Yesu. Bari gutega amatwi ababwiriza butumwa bari kubabwira ngo imbere aha ni heza, ejo uzajya muri Amerika, ejo uzajya muri Canada, humura komera. Reka mbabwize ukuri, amazi ntabwo akiri yayandi. Ngo nkuko maze kubasomera ngo nta hantu hari umutekano namba, nta hantu hari umutekano namba, kuko umwuka w'Imana yari yavuye ku isi. Reka mbabwire, umwuka w'Imana nava ku isi hano, nta hantu hazaba hari umutekano namba. Reka nkubwire, ikintu ndi kukurarikira ni ukugira ngo usange Yesu, ugirana ibihe byiza n'Imana, usenge, wihane, ureke kwinangira, kuko ibihe biri imbere. Umuntu uzaba yarahisemo Satani, yarahisemo kuyoborwa na Satani, azamukoresha n'ibidakorwa. Reka dukomeze dusome mu gitabo cy'intambara ikomeye nanone, turi kuri paje 27. Turi paje 27 ngo igihe Yerusalemu, ngo hano kambabwire, Yesu yaragije hano ntarasoma hano ngo Yesu yabahaye n'ikimenyetso cy'uburyo Yerusalemu uzagotwa. Ngo nibabona ikizira murimbuzi kigose Yerusalemu, uzaba uri hejuru ku gitwa ngo ntazamanuke, ngo azahita ahunga. Ariko ngo abantu barabyumvise babigira gute? Babigira bragi, babigira imikino. Ni nko ubu ngubu turi kuvuga ubutumwa, ni nko ubu ngubu hari abatumwa bari kubwiriza, abantu bakagira ngo ni bragi, bakagira ngo ni imikino, bakavuga ngo ni ibyahozeho bizagira birangire. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ibihe turimo ntabwo byahozeho, kandi ibihe turimo birakomeye. Aho turi kwinjira ni habi cyane. Abantu muri gutekereza ko ubuzima buzongera gusubira nk'uko bwahoze, mubyibagirwe. Ubyemere cyangwa ntubyemere, ubyibagirwe. Witegure kuko ibihe biri imbere biragoye. Hano maze ngo Yerusalemu iragotwa, yaje gutwa n'umugabo witwa Sisusi, arayigota. Abantu bakurikiye ijambo ry'Imana, abantu bagendanye n'Imana ku munota ku wundi, barabibonye barangije bagira gute? Bahita bahunga, batabajya guhungira mu misozi. Ariko ngo abandi bakomeje kubona ko ari ibisanzwe. Ni kubyumva, ngo babonye Sisusi amaze kugota, ngo arangije ngo bajye kubona ngo bona Sisusi ugasubiyeyo, ngo nta kintu kimusubijeyo. Cyari ikimenyetso Imana ibahaye gikomeye. Ngo barangije ngo nabo bahita bagira gute? Bazingo twagushye baragenda. Ariko abandi ngo bahita bavuga ngo burya kuko abayuda turakomeye. Abandi bahita bumva ko hari icyo bakoze, ngo n'ingabo z'abayuda ngo zitazibakurikira, ngo n'ubwishobozi bwinshi, ngo bumva nyine biyemeye cyane, bavuga ati kuko abayuda ntawaduhangara. Yanarike yakwihagararaho, kwanga kwihana, gukomeza kuganza mu mitima yabo. Hashize igihe rero, hashize imyaka 3, umugabo witwa Titusi aragaruka, arangije nawe aragota. Ngo gota Yerusalemu
reka nkubwire abantu bagira ngo wenda aragenda, abantu baravuze ati wenda aramara icyumweru kimwe agende, aravuga ati aramara ibyumweru bibiri agende, aravuga ati aramara ibyumweru bitatu agende. Uri kubyumva? Abantu bari bafite ngo muri Yerusalemu ubu bari bafite ibyo kurya byinshi, ngo bashobora kurya imyaka n'imyaka, ariko kubera ngo ubwirasi no kumukama yari yavuyeho no kugira ngo babashe gucunga ibyo bari bafite byarabananiye. Ubugome bwari buriho bwari buteye ubwoba, abantu baraye ibyo barya barabyaya. Uri kubyumva? ngo maze ngo Tetusi nawe ngo arabihorera gota gusa aricecekera arabihorera, kuko yarazi umugambi, yarazi icyo ashaka. Reka mbabwire bantu b'Imana, twaragoswe impande zose, ariko ikintu kibaje nuko abantu ari impumyi, abantu bari kubibona bari bisanzwe. Reka nkubwire, iyi korona itangira ndabyibuka nari ndi ku kazi, numva amakuru ati mu Bushinwa haje indwara, iyo ndwara kandi iri kwandura, ibi bintu bibatereko bizashira mu kwezi kumwe, ibindi bizashira mu mezi 2. Reka nkubwire ubwo numvaga bitazagera hondi, ariko nkubwire birahagera. Bimaze kuhagera, reka nkubwire abantu batereka mu mezi 2 birabirangiye, mu cyumweru kimwe birabirangiye. Reka nkubwire abantu kumva ko bizabirangiye, none turacyabirimo. Kandi kugira ngo bishire, aho kugira ngo ibibazo bigabanuke, ingamba zireke gufatwa, ahubwo ubuziri bukaza umurego. Reka mbabwize ukuri, sinzi uburyo nabivugamo, ariko nagira ngo mbabwire ngo twaragoswe. Kandi kambabwire iyi ndwara sinzi ko nabivuga, nawe urabibona. Ntabwo nzi uburyo nabivuga. Iyi korona igitangira abantu bari bafite ingamba. Reka nkubwire hari abantu benshi bamaze gutibya, hari abantu benshi bamaze guhomba ibintu byinshi, hari abarwayi benshi barwaye indwara zo mu mutwe kubera iki kibazo, kubera babuze ibyiringiro. Ariko nje kubabwira ngo ibyiringiro biri muri Kristo, ibyiringiro biri muri Yesu, ibyiringiro biri mu Mana, ibyiringiro biri kwanga icyaha n'igisa nacyo, ibyiringiro biri kwanga icyaha urunuka. Shuti bavandimwe, mukanguke, amazi ntakiraya. Tugiye kwinjira mu bihe umwana azarira nyina ntiyumve. Bantu b'Imana mukanguke. Ngo maze Tetusi ngo aragota, ngo abantu baravuga kaka barazagera mu kwezi kumwe, arabihorera arituriza aragota. Abantu ngo barya ibyo bari bafite birashira. Reka mbabwire ngo byarashize, bigira aho barya imyenda, bigira aho barya impu, bigira aho barya inkweto. Ikigeretse kw'icyo ngo icyageretseho ngo bariye abana babo. Reka mbabwire mbabarira ubyumve, sinzi uburyo nabivugamo. Ibaze kugira ngo umubyeyi wabyaye afate umwana we yonkeje amezi 9, reka mbabwire nako yonkeje, yatwise, akamwonsa, akamugaburira, akamurushya, amukunda. Uri kubyumva? Umubiri we, amaraso ye amufata murye. Reka nkubwire ngo byagezaho umubyeyi ajya kubyara, ngo akagenda akiherera, ngo akabyara ngo kugira ngo adasangira n'umugabo bashakanye. Reka nkubwire byari ibihe bikomeye cyane. Reka mbabwire byari ibihe bikomeye cyane, ariko ibyo bihe bikomeye Uwiteka yari yarababuriye, Yesu yari yarabahaye ikimenyetso, Yesu yari yarababwiye uko bizagenda, ariko abantu baranga barinangira. Niyo mpamvu bahuye n'ako kaga. Nagira ngo nkubwire mwene data, Imana yatanze ibimenyetso, Imana yaratuburiye. Murebe imiburo yatanzwe kuva kera, ariko abantu nanone kugeza n'izi saha bumva ngo ni ibisanzwe. Dufate urugero, reka mbabwize ukuri, nta kimana itakoze kugira ngo ibashe kutuburira. Imana yatanze Bibiliya, iyi Bibiliya irimo ibintu byinshi cyane. Musome mu gitabo cya Daniyeli. Reka mbabwire ya Daniyeli warangije ngo umwami Nebukadinezari, umwami wari ukomeye cyane, umwami wari ufite imbaraga, ngo Imana imwereka inzozi, iramubwira uti imwereka uko ubwami buzagenda bukurikirana. Ngo maze Daniyeli ngo aramurotorera izo nzozi, aramubwira ati ngo ubwami bwawe buzasimburwa n'ubw'Abamedi n'Abaperesi, ubw'Abamedi n'Abaperesi buzasimburwa n'ubwami kugeza ku mano. Reka mbabwire Imana ni igitangaza, Imana ni urukundo, Imana ntifuza ko hagira n'umuntu urimbuka. Reka mbabwire ibindi kubabwira
kubabwira wabisoma no mu mateka y'isi uko ubwami bwagiye bukurikirana. Twese turabizi ko tugeze ku bwami bw'amano, ubwami bw'amano, kandi ibyo Daniyeli yavuze byose byarasohoye, byose byarabaye. None se mwene data niba ubona ko ikakubwira ibyavuzwe byose byarasohoye, tukaba turi ku mano? No, ntituri ku gihimba, ntituri no ku matako. Ahari bari kuvatera cyane muri ubundi bwami, tugakora ibyo twishakiye, tugakora ibyo twiboneye. Ariko nkanajya mbabwiza ukuri, nitwe twenyine tugiye gusoza amateka y'isi. Reka mbabwire, turi muri generasiyo igiye gusoza amateka y'isi. Amazi nta kiraya. Niyo mpamvu ndi kukwinginga mwana wa mama, niyo mpamvu ndi kukwinginga muvandimwe, wowe uri kunyumva, ishakira ubutunzi buzagutunga muri iki gihe kiri imbere. Ubutunzi ndi kuvuga nta bundi, ni ubutunzi butaribwa n'inyenzi, bwa bundi Yesu yavuze butarirwa n'inyenzi, bwa butunzi butajyaho ingesi. Hoya, ubu ni igihe cyo kugira ngo umuntu yihane icyaha, ave mu byaha, mbega yubahiriza amategeko y'Imana uko ari, ntaryo avanyemo, kuko ibihe biri imbere. Reka nkubwire, umuyobozi wihitiyemo niwo uzakwereka ibintu biri imbere. Niba warahisemo Yesu, azagukiza akaga, azakurengera mu makuba, azabana nawe, azaguha imbaraga. Ariko niba warahisemo Satani, azagukoresha ibidakorwa ku buryo azakurimbuza, akakubuza ijuru, kandi Yesu yari guteguriye. Tugenda mu gitabo cya Daniyeli, igice cya 3, duhere ku murongo wa 16, duhere ku murongo wa 13 kugeza ku murongo wa 18. Igitabo cya Daniyeli turasanga igitekerezo cyiza cyane, igitekerezo cy'abahungu batatu, Meshake, Shadarake, Abedenego. Iki gihe ni igihe ngo umwami Nebukadinezari ngo yagiye akanyaga i Yerusalemu. Muzi ibyabaye, murangije ngo ahanyaga abasore batatu, ariko ntabwo ari bo bonyine bahanyazwe. Hari abantu benshi bari banyaganywe n'abasore batatu, ariko nibo Imana itubwira, kuko nibo bagumye ku isezerano. Ndagira ngo ubwire ko ibihe tugiye kwinjiramo ni ibihe bya rusange, ariko buri wese azasamaye, buri wese azivugira ku giti cye, buri wese azahamya Imana akorera ku giti cye. Niyo mpamvu ugira ngo nkurarike mwene data, ngwino, kuko Yesu aragukeneye, akeneye kuguha imbaraga, akeneye kuguha ubuntu bwe, arashaka kutazarimbuka, ntabwo ashaka kuzahura na kariya kaga kari imbere. Kandi noneho dufite isezerano ko abana b'Imana bazatotezwa, nk'uko muri Matayo igice cya 5 habivuga, wahirwa barenganyizwa gukiranuka, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Naho wahorwa Kristo, ubwami bwo mu ijuru ni ubwawe. Reka nkubwire, dusome ku murongo wa 18 w'igice cya 3, haravuga ngo umurongo wa 16 nako, ngo Sadaraka na Meshaki na Abedenego basubiza umwami bati, Nebukadinezari, nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo. Niba ari byo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe Nyagasani. Ariko naho itadukiza Nyagasani, umenye ko tutari bukorera Imana zawe haba no kuziramya n'igishushanyo ute wakoze. Dore ibihe turi imbere ngibyo tugiye kwinjiramo, buri wese agiye guhamya Imana ye. Ni ukuvuga ngo ugiye guhamya Imana yawe. Ni kubwira abajene, nimwe ngiye kubwira noneho mu ntega amatwi. Papa, ni ukuvuga ngo ugomba kujyana ibihe n'Imana yawe, kuko hari igihe kizagera ukazaba utari kumwe na papa wakubyaye, utari kumwe n'umuvandimwe wawe, hahandi uzaba uri wenyine. Reka nkubwire, abahungu babatesheje ababyeyi babo, barabanyaze batesha ababyeyi babo, abavandimwe babo babatesha, barangije bisanga mu gihugu batari bazi, bisanga mu bibazo batari bazi. Ariko kubera bamenye Imana ya Isirayeli, kubera Imana ya Isirayeli bagiranye umushyikirano nayo, kubera uburyo babanaga n'Imana yabo, barushijeho kwizera. Kamabwire, kwizera ni ikintu gikomeye cyane. Abahungu bari bafite kwizera gukomeye cyane, bari bafite kwizera Imana bitangaje. Ngo maze umwami Nebukadinezari ngo ashyira ikimenyetso, igishushanyo aho ngaho, ngo arangije avuga ati, umuntu wese ngo nibavuze ikondera, umuntu wese wagira gute yubarare.
reka nkubwire hari abantu banyaganye na Meshaki na Saduraka na Abedenego ariko bubaraye kubera iki? kubera ko umwami yavuze ati umuntu utari bwubarare atarajugunywa mu itanura ryaka umuriro. Itanura ngo bararyakije bye bararyatse neza ngo ryari itanura nyine urabizi umuriro ukuntu bumeze. Abantu bamwe babivamo. Reka mbabwire tugiye kwinjira mu gihe gikomeye hamwe abantu bagiye kuva muri reka nkubwire bagiye kubivamo harasaba kwizera, turasabwa kwizera gukomeye cyane ngo maze umwami Nebukadinezari ngo maze ngo bavugisha amakondera ngo b'abahungu basigara bahagaze. Umwami ngo gira uburakari bwinshi cyane ngo arabahamagara arababwira ati niki cyatumye musuzugura itegeko ryanjye? Maze ngo baramusubiza ati ntacyo dufite cyo kugusubiza, ngo Imana yacu ibasha kudukiza, ngo ariko naho itadukiza ntidushobora. Imana twamenye, Imana yaremye isi n'ijuru, Imana ikarema inyanja, Imana ikarema imisozi, Imana iduha umwuka wo guhumeka, Imana itubeshejeho, Imana yaturinze utugejeje muri iki gihugu. Iyo Mana yacu turayikunda, turayizi, iyo Mana yacu twitangira. Reka nkubwire baravuga ati ntidushobora kuramya igishushanyo cyakozwe n'intoki z'abantu, ntidushobora kubahiriza itegeko ryakozwe n'umwana w'umuntu upfa uhumeka umwuka wo mu mazuru. Maze barahagarara bashikamye baravuga ati kandi naho Imana yacu itadukiza ntidushobora. Reka mbabwire bene data, dukeneye kwizera, niyo mpamvu tugomba kubana n'Imana tukanga icyaha urunuka, tukagira imibereho yomatanye na Yesu, kugira ngo ibihe tugiye kwinjiramo Yesu azasange ibihe tugiye kwinjiramo Yesu azaba yaraduhaye imbaraga zo gukomera. Mureke tugende kugira ngo no kwizigama mu magambo ko ndashaka kurangiza. Turebe mu gitabo cy'intambara ikomeye paji ya 26 tuharebe ikintu gikomeye cyane. Paji ya 26 ngo nta mukristo n'umwe waguye mu isenywa rya Yerusalemu. Kristo yaraburiye abigishwa be kandi abizeye amagambo ye bose bitaye kugenzura ikimenyetso yabasezeranije. Yesu yari yaravuze nuvuga ngo reka nkubwire ngo nta mukristo n'umwe ngo waguye mu isenywa rya Yerusalemu. Bishatse kuvuga ngo nta mukristo, nta mwana w'Imana by'ukuri uzigera arimbuka, uzigera ahungabanywa n'ibi bihe tugiye kwinjiramo. Kubera ko ngo abantu batarimbutse ngo bagize kwizera, ngo bizeye amagambo y'Imana. Mbese wizeye Bibiliya, wizeye ijambo ry'Imana, wizeye ibimenyetso Imana yatanze, ukurimbuka kwa Yerusalemu gusa neza no kurimbuka ku isi yacu. ngo bizeye ijambo ry'Imana, ngo bitaye kugenzura ibimenyetso. Reka mbabwire ndagira ngo urarikire nk'uko nabitangiye mbikubwira, ngo usange Yesu agusiga umuti ku maso, ubashe kumenya ibihe turimo, ubashe kugenzura ibimenyetso kugira ngo nawe utazarimbuka, kugira ngo ibihe tugiye kwinjiramo bizasange waromatanye na Yesu. Ngo nta mwana w'Imana wigeze urimbuka, kuko ngo bizeye amagambo ya Yesu, ngo barangije ngo bagenzura ibimenyetso babasha gukiza amagara yabo. Paje ngo turebe none mu ntambara ikomeye, paje ya 418 kugira ngo turangize, kuko ntago ndi bwizimbe mu magambo. Icyo nakubwira nuko ibihe ntago bizongera gusubira uko byahoze. Tugiye kwinjira mu kaga gakomeye cyane, tugiye kwinjira mu kaga gakomeye bene data, kandi Yesu nifuza ko warimbuka. Niyo mpamvu bayankoresheje agakoresha n'undi muntu ku ruhande. Reka nkubwire ndakwinginze, hari abantu bari kubizeza ibitangaza, hari abantu bari kuvuga, ariko nagira mbabwire ngo nta mahoro y'umunyabyaha. Nkuko nabasomeye nta mahoro y'umunyabyaha. Igihe umwuka w'Imana azaba avuye ku isi, ibintu byose bizaba ari akaduruvayo, kandi nibyo mugiye kubona mu minsi iri imbere. 418 turahasanga amagambo akomeye cyane, turahasanga amagambo akomeye ngo
satani ashishikariye cyane kwerekeza ibitekerezo byacu ku bantu aho guhanga amaso ku Mana. Yerekeza amaso yacu y'abantu ku bapiskopi bakuru, ku bapasiteri, ku bigisha by'iyobokamana nk'abayobozi babo, mu kigo cyo gushakashaka mu byanditswe byera ngo bimenyere ubwabo icyo Imana ibashakaho. Nuko rero iyo satani amaze kwigarura intekerezo zabo bayobozi, abenshi abikoreshereza ibyo ashaka byose. Reka mbabwire, nk'iyi minsi uragana n'umuntu avuga ati ngewe umupasiteri wanjye yitwa kanaka, ati sinshobora kumureka, aha niho ngomba gusengera, uyu nguyu niwo. Reka nkubwire, banza utekereze neza niba satani ataraguteje kwimika ikigirwamana mu mutima wawe. Ndagira nkubwire ngo satani ngo azateza gufata umuntu akareba umwepiskopi, simbizi, umuyobozi ukomeye cyane, umupasiteri ukomeye cyane, umukuru w'itaro ukomeye cyane, wa wundi ubwiriza umwuka ukaza, wa wundi ubwiriza kurenza uko Ivona yabwiriza, wa wundi ukomeye, wa wundi usenga agakora abarwayi bagakira ako kanya. Reka nkubwire, abana bakomeza kutumbira amere nka rwa rujanga rureba ruturura ariko ruri impumyi, rutazi ibyo rurimo, rutazi ibiri kurubaho. Reka nkubwire ngo satani ngo azabakoresha, ngo maze ngo abakoresha ibyo ashaka, abahuze, atuma intekerezo zabo zihuga. Ndagira ngo nkubwire ngo mwene data, huguka. Wazababuza gutuma ngo bashakisha mu ijambo ry'Imana, ngo kugira ngo baryige bashishikaye, ngo bamenye ibihe barimo. Reka mbabwire, reba niba Yesu ataraguteje icyo kintu, reba niba ubana na Yesu nk'uko bikwiriye. Mbabarira umbwire niba nta kigirwamana wimitse mu mutima wawe, mbwira niba nta mukuru w'itara cyangwa nta muyobozi, nta wundi ubwiriza wimitse mu mutima wawe, aho kugira ngo ushakishe mu ijambo ry'Imana. Shakisha mu ijambo ry'Imana, senga. Imana iragukunda kandi yiteguye kugukiza. Imana iragukunda kandi yiteguye kugutabara. Imana ishaka ko wihana ukava mu byaha, ishaka kugira kwizera, kandi kwizera n'intambwe ni ukugira umusaruro n'Imana, ukamenya Imana yawe, kuko igihe kigiye kugira buri wese agaragaza Imana ye. Ntabwo ndi bwizimbe mu magambo. Uwiteka agufashe kandi agushoboze. Ibihe turimo n'ibihe bigoye, nta cyizere. Nk'ababwiza ukuri, icyizere cyo kuvuga ngo ubuzima buzasubira nk'uko ntabiriho, ahubwo ibibazo bigiye gusimburana n'ibindi bibazo. Akavuyo kagiye kuba ku isi. Reka mbabwire, hagiye kubaho umubabaro utarigeze kubaho. Ubyange ubyemere, icyo nakubwira cyo ubyemere cyangwa ubyange, witegure. Nibinaba ntuzarware mu mutwe ngo ube nk'umusazi ngo wirukanke. Niwininira ukaga kwihana, ukomeza kwinanige yawe, nibiba uzamenye uburyo ubyitwaramo. Mureke dusenge. Ndagushima Mana, ndaguhimbaje, ngushimiye kubwira ijambo twumvishije. Komeza guhabwa icyubahiro, kandi nyagasabira ijambo rinkizanye n'abaryumvise, mu izina rya Yesu, amen.